bene data mbanje kubasuhuza kandi mwese mbahikaze muri aya materaniro yacu amazina ni Reverend Pastor Omer Family Fellowship uyu munsi wa none nifuje yuko tuganira ku jambo ry'Imana riri mu gitabo cya Daniel ibice bibiri umuguhera ku murongo wa 25 reka twumve icyo Uwiteka tubwira ijambo ry'Imana natubwira ngo nuko Ariyoki arihuta ajyana ajyana Daniel ku mwami aramubwira ati mbonye umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'abayuda arabwira umwami inzozi se umwami arahindukira Daniel wahimbwe Belushazari aramubaza ati mbega urambwira inzozi narose neretswe n'icyo zisobanura Daniel asubiza umwami ati ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta banyabwenge babasha kubimenya umwami cyangwa abapfumu cyangwa abakonikoni cyangwa abacuni ariko mw'ijuru hariho Imana ihishura ibishwe kandi niyo yeretse umwami Nebukadinazari ibizaba mu bihe bizaza inzozi nibyo werekewe ku gisaruro nibyo ibi nuko ibyawe nyagasani watekerezaga uryamwe ibizaba mu gihe kizaza ishura ibishwe niyo yakubwiye ibizaba kandi njyewe ubwanjye ibyo bihishwe sinabihishuriwe nuko ndi umunyabwenge kuruta umuntu wese uriho ahubwo ni ukugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze amenye n'ibyo umutima we wibwira nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane kirabagirana cyane cyari kiguhagaze imbere kandi ishusho yacyo ikaba yari iteye ubwoba nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari izahabu nziza kandi igituza cyacyo cyari n'amaboko yacyo byari ifeza indani bibero byacyo byari miringa amaguru yacyo yari ibyuma n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ibumba n'ikibumba urabyitegereza kugeza aho ubibuye ryagiye ritarimbuwe ritabumbwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'icyuma n'ibumba riba birabimenagura nuko icyo cyuma n'ibumba n'umuringa n'ifeza n'izahabu bihera ko bimenagurika rimwe bihinduka nk'umurama waho bahurira mu ki bitumurwa n'umuyaga ntibyagira ishikirizo maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini rirangiza isi yose amen Yesu ashimwe cyane bene data mwami Yesu nshiye bugufi imbere yawe kugira ngo umpe ihishurirwa kubwira ijambo ndakwingize ndagusabye ngo uduhoshe udusobanurire icyo ushatse kuvuga mwami ndagusabye ngo uyu munsi wa none utugenderere ni mu izina rya Yesu usabye nizeye amen Hallelujah.
Hallelujah, yes, ashimwe cyane bene data. Mbanje kubasuhuza mwese mbifuriza amahoro y'Imana. Amazina ni Reverend Pastor Omer, Family Fellowship Texas. Uyu mugoroba wa none nejejwe cyane no kubana namwe muri iki gihe gikomeye, mu gihe isi iri guca mu bihe bikomeye cyane. Isi uyu munsi wa none tumaze igihe kinini cyane amakuru atwereka ibintu bitangaje, aho ibihumbi n'ibihumbi by'abantu biri gupfa bazira coronavirus. Nk'uko mubizi, miliyari z'abantu zimaze kugera hafi eshanu, aho miliyoni z'abantu eshanu zimaze gupfa, ibihumbi n'ibihumbi ahangaha kwanza mu mujyi wa Dallas, Texas cyangwa se New York ho n'agahoma munwa. Ibyo nibirarangira umva amakuru ari kuba, ejo nibwo narimo mbona uburyo batwitse meri ya hariya, batwitse bari gutwika amasoko hariya muri Indianapolis, ahangaha muri California bagezaho bari gutwika ibintu byakomeye, isa nkaho intambara yabaye, guerre civile, abantu bari kurwana na polisi. Ejo batwitse ibiro rya CNN n'ibintu. Muri make tuvuye mu kwezi kuri kugira ibyacyo, twinjiye mu kwezi kwa gatandatu, korona itangiye kujya hasi, ubu noneho impfu z'abantu nanone zihinduye isura, zitangiye gushaka aho zituruka. Mu by'ukuri ibihe turimo ni amayobera, abayobozi ndabekeka ko bashobewe, n'abayobozi n'abakozi b'Imana nabo bayobewe. Iki ni igihe cyo gusenga, iki ni igihe cyo kongera gusenga cyane. Igihe cyose rero hariho confusion mu isi, ndashaka kukubwira ngo haba abantu bose bashobora kuba confused, abayobozi bakaba confused, abanyabwenge bakaba confused. Ubu ukwezi kwa mbere kwagize ukwabyo, ukwa kabiri guhitana benshi, ukwa gatatu, kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu guhitana miliyoni na miliyoni z'abantu. Ntawuzi bizaba ku kwa gatandatu, dore nako ibyo bitangiye kuzana. Ntawuzi bizaba mu kwa karindwi, ntawuzi bizaba mu kwa munani, kwa cyenda, kwa cumi. Ariko twizeye Imana, dusenga impinduka. Amasengesho gusa niyo ashobora kuzana impinduka nziza. Nubwo tutabizi, nubwo abakomeye batabizi, nubwo abanyabwenge batabizi, ariko uyu munsi ndashaka kuvuga ijambo rimwe yuko mw'ijuru hari Imana izi byose. Haleluya. Nyemerera ngo iki gihe cya confusion ngewe nawe twizere neza yuko birashoboka kuba turi kubariza aho tutakagombye kubariza. Birashoboka kuba twizeye ubutabazi aho utakagombye kuba. Birashobora kuba turi gukemura ibintu uko tutakagombye kubikemura. Ndashaka kugira ngo uyu munsi wa none twige ahandi hantu twavana igisubizo muri ibi bihe bikomeye. Reka dusome mu gitabo cya Danieli, igice cya kabiri guhera ku murongo wa mbere kugeza turaza kugeza ku murongo wa 35. Ijambo ry'Imana riratubwira riti, Danieli asobanurira umwami inzozi ze. Nuko Ariyoki arihuta ajyana Danieli ku mwami, aramubwira ati, mbonye umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'Abayuda. Arabwira umwami inzozi ze. Umwami ahindukira Danieli wahimbwe Belshazari, aramubaza ati, mbega urambwira inzozi neretswe n'icyo zisobanuye? Danieli asubiza umwami ati, ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta munyabwenge ba nta banyabwenge babasha kubimenya. Umwami cyangwa abapfumu cyangwa abakonikoni cyangwa abacunyi, ariko mw'ijuru hariho Imana ibihishura, ihishura ibihishwe, kandi niyo yeretse umwami Nebukadinezari ibizaba mu bihe bizaza. Inzozi nibyo werekewe ku gisasiro, nibyo ibi. Nuko ibyawe nyagasani watekerezaga uryamye, ibizaba mu gihe kizaza. Ishura ibihishwe niyo yakubwiye ibizaba, kandi njyewe ubwanjye ibyo
bihishuriwe si nabihishuriwe nuko ndu umunyabwenge kuruta umuntu wese uraho ahubwo mu kugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze amenye nibyo umutima we wibwiraga nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane kirabagirana cyane cyari kiguhagaze imbere kandi ishusho yacyo gishushanye icyo gishushanyo umutwe wacyo wari zahabu nziza kandi gituza cyacyo n'amaboko yacyo byari feza inda n'ibibero byacyo byari imiringa amaguru yacyo yari ibyuma n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba urabyitegereza ugeza aho ibuye ryaziye ritabumbwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'ibyuma n'ibumba rirabimenagura nuko icyuma n'ibumba n'imiringa n'ifeza n'izahabu n'ibirenge n'ibihereko biherako bimenagurika rimwe bihinduka nk'umurama waho bahurira mu ki bitumurwa n'umuyaga ntibyagira ishikirizo maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini rirangiza isi yose amen nyemerera ahuri uce bugufi dusenga dusaba ihishurirwa mu iri jambo mwami yesu duciye bugufi imbere yawe data tugusabye ngo umwuka wawe wera aze aduhishurire kubwira ijambo ry'uyu munsi wa none nyemerera uduhishurire twumve icyo ushaka ko kutumenya muri iki gihe abantu bari muri confusion dukeneye kumenya icyo ushaka ko tumenya data ijambo ryawe riduhumurize ijambo ryawe ritwigishe ijambo ryawe rituyobore ijambo ryawe ritubere urumuri muri iki gihe cy'icuraburindi sabiye buri mwe wese mwami amaso y'umwuka amatwi y'umwuka kuko ijambo ryawe ravuga ngo nitumenye ukuri kuzatubatura urakoze mwami ni mu izina rya Yesu sabye nizeye amen bene data rero nkuko nabibabwiye uyu mugoroba ndashaka kugira ngo tuganire kuri iri jambo ni ijambo ryiza cyane kandi rikomeye ngumva ngo Danieli Bashazari nuko ngo Arioki yari umugaba w'ingabo noneho umwami Nebukadinezari yari umwami wayoboraga ahantu hanini cyane yari umwami w'abami icyo gihe yari umunsi mukuru yatumiye abandi bami bose kuko umwami Nebukadinezari yari umwami ukomeye cyane maze mu gihe yari mu kirori aza gutumira abandi bami atumira abandi bantu bakuru ngirante niba musoma amateka ya Bibiliya y'Abisirayeli hari aho mwumva ngo aho Abisirayeli bigeze gutwarwaho iminyago igihugu cya Isirayeli Abisirayeli barabashwiragiza babaye hanze imyaka igera ku gihumbi batagira igihugu cyabo igihugu cya Isirayeli hari igihe cyahanaguwe ku karita kivanwaho noneho abantu baza kubona yuko inama yawe niboye yuko abantu atari byiza kugira ngo bagikure ku karita ko abantu buriya bwoko bw'abayuda bugiye kuzibagirana barongera barakibasubiza ngira nti aho niho bongeye basubira iwabo bava mu minyago aho bari baravuye mu minyago barongera barataha ariko muri uko gutaha umwami w'i Babuloni niwe wategekaga kandi ab'i Babuloni bari bafite imana zabo basenga bafataga abayisraheli nk'iminyago babakoreshaga ibyo bashaka muri icyo gihe rero umwami w'i Babuloni uyu Nebukadinezari yari yarafashe urubyiruko rw'abana b'abayisraheli
kuko abana b'Abisirayeli yarabizi neza ko gukomera kwabo kwari gushingiye ku mana yabo bakunda ku mana yabo y'ukuri abiba muroni n'ubundi bwami bagiraga ibigirwamana byabo basenga bagasenga za bari bagasenga ibigirwamana byabo basengaga ariko abayisraeli bo bagiraga imana y'ukuri imana isaka ngo bayitaga imana yo mw'ijuru imana ishobora byose maze Nebukadinasari mu migambi ye nini yari afite afata urubyiruko rw'abana b'Abisirayeli atoranya babandi b'abanyabwenge bari abana b'abatambyi abana bavukiye mu ngo z'abashumba cyangwa se bagifite indangagaciro zo kubaha Imana abajyana ku ishuri ryabo bateguraga kandi bategura abanyabwenge bose babajyanayo bakibagezayo babahindura amazina ngirandi yo musoma igitabo cya Daniyeli ibice bitatu bakubwira ngo Meshak Shadrak Abednego naha ngaha baratubwiye ngo Daniyeli wahinduriwe izina so ngo bamugira Belshazari so baragendaga bakabavanaho ayo mazina yabo ababyeyi babo bahaye yabahaye maze bakabahita amazina yabo ayo mazina kandi bakundaga kubaha amazina yitiranwa cyangwa se akomoka ku bigirwamana byabo impamvu Nebukadinezari yari yabigize utyo kwari ukugira ngo abazimye abadisconnecting n'imana yabo y'ukuri abaconnecting n'ibigirwamana byabo bya Dagoni uko niko yagiye agafata urubyiruko rwose akabajyana bameshaksha Shadrak na Abednego ngo babakingira ahantu aho bari bari babahindura amazina batangira kubigisha indimi zabo bakajya batangira no kubaha ngo babahindurira n'indyo bakajya babagabura ibyo kurya bivuye ibwami kandi ibyo kurya bivuye ibwami ahanini cyane niba ari n'inyama bazibagaga bakamanza kuziterekera ibyo bigirwamana byabo maze bakabona kuzizanira abo ngabo abo bana bari aho ngaho abo bari ishuri kugira ngo bazirye ubwo no kuvuga ko mu yindi sense bwari uburyo bwo kugira ngo baramye icyo kigirwamana cyabo indirectement ariko Daniel haleluya Daniel ahangaha hari ikintu gikomeye cyane mugomba kwiga Daniel Meshak Shadrak na Abednego nubwo bari muri ibyo bihe bikomeye baragiye bagera aho ngaho ariko baguma kwitwararika banga ibyo kurya by'ubwami banga inyama z'ubwami banga imiceri y'ubwami bakomeza kurya ibishimbo kuki kuko bari bazi neza yuko iby'ubwami byaterekewe reka barye nabi ariko bakomize bubahisha Imana yabo haleluya muri icyo gihe rero umwami yari ari kugambira iyo migambi mibi yo kugira ngo arwanye abubaha Imana y'ukuri Imana iramurondora mu mutima haleluya Imana ireba mu mutima we ndashatse kukubwira nubwo waba uri mateko ba Daniyeli ntacyo bagombaga gukora kuko bo bari matekwa ariko ndashaka kukubwira yuko nubwo waba uri mateko aho waba uri hose nta joro wabamo nta mwobo wabamo nta nzu y'imbohe wabamo nta hantu hari hose habakomeye waba Imana idashobora kugera Imana yagumije nubwo bari mu maboko ya Nebukadinezari ariko ijisho ry'Uwiteka ryari riri kuri bo umwami ateza inzozi Nebukadinezari ngo arota icyo gishushanyo amaze kukirota mu mutwe wari zahabu agatuza n'intoki ngo byari feza imiringa hasi ku maguru ngo byari ibyuma bivanze n'itaka amaze kurota izo nzozi kandi arazibagirwa azibagiwe ngo ahamagara ba banyabwenge n'abakobwa n'abakorikori n'abapfumume bose babanaga ba Daniyeli arabazana umwami aravuga ngo yari diktatire cyane uwo mwami sinzi uburyo yakoraga aravuga ngo narose inzozi umva ngo narose inzozi ngo nimuzinsobanurire ngo kandi nihatagira uzinsobanurira ngo mwese murapfa amaye hadati umva icyo kintu yewe niyo basapfa kuzivuga kugira ngo umuntu apfe kukimukubita basi agitegereza azakibure ariko ubaze ngo narose inzozi nazibagiwe ikibazo gikomeye cyari kumenya inzozi utabwiwe keretse uri mu mwuka w'Imana ngo abo bagabo barazishatse barazibura maze barabashorera uyu mugabo wari ushinzwe inkone witwa Ariyoki ngo umwami Nebukadinezari arambwira ngo tu bera abashenzi genda kubica abajyaniri ngo bashyira ku murongo arabajyana igihe abajyana bagejeje mu nzira ngo maze Daniyeli arabareba arababaza ngo aho ariko ni ibiki ubajyanye hehe ngo namwe nimuze mugende ngo umwami yavuze ngo tubice mwese ntacyo mumaze Daniyeli aravuga ngo no muratwikira iki
mukino ni kimwe aba bantu ni mureke kumica ngo ahubwo gende ubwire umwami usabire randevu ngo ndashaka kuza kumusobanurira haleluya umva umuntu uri mu mwuka w'Imana horana confidence umuntu uri mu mwuka w'Imana iyo ubona abantu babuze igisubizo ujye ubona yuko hari igisubizo ujye ugira confidence zishingiye yuko Imana yawe usenga Imana yawe ikomeye Imana yawe ibyo abantu batashoboye Imana irashoboye iyo abantu bari muri confusion Imana ifite igisubizo umva maze Daniel amaze kuvuga utyo umugabo wa mugabo w'ingabo ubwo abo bantu arabareka umukiranutse umwashobora gutuma kubera umugisha abandi abari bagiye gupfurupfuru gakira umukiranutse umwe uri kumwe n'Imana ufite confidence y'Imana ukendera mu gukiranuka ushobora kubaho kugira ngo ushobora gukiza abarwayi abari bagiye kwicwa n'indwara bagakira umukiranutse umwe abari igisubizo ngo turi umunyu w'isi turi ibisubizo maze Daniel amaze kuvuga utyo baragenda bajya kumusabira coffee bajya kumusabira appointment haragenda umunsi ugeze ngo aragenda umva icyo nkundira Daniel burya abahanuzi ba kera n'abahanuzi b'ubu koko baratandukanye abo ubu aragenda umuntu aragenda kwanza afite na message ya fake ntabwo yavuye ku Mana ariko ugasanga afite confidence ariko araza akayahura n'umuyobozi unamuruta ugasanga akamubwira nk'aho ariwe ahindutse Imana ubutumwa ntibukibaye ubw'Imana ahubwo ufite confidence kuruta n'Imana no Daniel ngo aragenda ngo ageze imbere y'umwami umwami aramubwira ngo harya ngo niweho ugiye kunyibutsa ngo ibyo narose nibuka maze ukambwira n'ibyo bisobanura umva umuntu uri mu mwuka w'Imana uburyo aciwe bugufi Daniel aravuga ngo nge sinshobora kugusobanurira ngo naha ngaha nta n'umunyabwenge wabikubwira haleluya ngo nta n'uko niko ni wabikubwira ngo usibye yuko Mw'ijuru hari Imana haleluya Mw'ijuru hari iki hari Imana bene data ikintu kimwe ngiye kuvuga uyu munsi wa none Mw'ijuru hari Imana nigira n'amahirwe Imana ikaguha impano yaba ari Imana ikiza ikagutiza umwuka wayo yaba ari umwuka uhanura ikagukoreza imbaraga zayo zaba ari imbaraga zihishurirwa ibya hehe uzagire guca bugufi maze icyubahiro cy'Imana ukirekere ucyambare kuko atari icyawe kandi uce bugufi n'imbere y'uwo uri kuganira nawe Daniel yagiye aciye bugufi imbere y'umwami ntabwo yagiye yikarakasa ngo kubera ko we ashoboye ibyo umwami yibagiwe ngo nuko we abizi ntabwo yajyanye ubwo bunajyuwa Daniel yaciye bugufi aravuga ngo umwami ngo ibyo warose nibi ngo kandi ntabwo nabirose ntabwo nabyeretswe kubera ko ndusha abandi ubwenge haleluya ikizakwereka umuntu w'Imana agira guca bugufi cyane ubona umuntu yikarakasa uwo ni umunyagubiri naho umuntu w'Imana agenda aciye bugufi yubasha abantu bose baba na Yesu nawe yubahaga abo yagendanaga nabo kandi yari umwami w'abami umva Daniel aravuga ngo maze rero umwami ibyo warose nibi ngo icyo gishushanyo ngo umutwa wari zahabu ngo ni wowe igihimba n'amaboko byari feza n'ubwami bw'abana bawe buzakurikira kuko butubasha Imana n'ubwami bw'abana bawe buzakurikira kuko butakomeje amategeko y'Imana n'ubwami buzakurikira bugiye kuzaba ifeza urumva zahabu n'ifeza Valeri itangiye kumanuka izahabu iraheze ariko ifeza itangiye kumanuka agaciro umva ngo noneho byagera ahangaha ku maguru ngo bihinduke ibyuma ibyuma bivanze n'ibyondo ibyuma bivanze n'ibyondo reka nkubwire ikintu kimwe bana mwene data ibi ngibi mubona bikomeye ibyo mubona by'ikarakazi ibyo mubona byumva hari abantu cyangwa hari ibintu abantu bazamuka bakagira ngo nibo babaye kamara bakagira ngo nibo bazahoraho ariko Bibiliya iravuze ngo umwami Nebukadinezari wari waragize inzozi imbere zo kwanza zo kubona igiti kigakura cyane gifite amashami Imana yerekana uburyo yari akomeye noneho imuha inzozi za kabiri imwereka igishushanyo hejuru n'izahabu hasi ni ifeza umuringi ibyuma nyuma n'ibyondo ngo maze
haza kubona ikibuye uwo mu ntawukomera ngo arushe imbaraga z'Imana ngo haza kuboneka ibuye umwami abona ibuye ngo ritabumbwa n'iki ritabumbwa n'amaboko y'abantu nyuma y'imbaraga zose haba hari izindi mbaraga haleluya ubyemere cyangwa ntubyemere nyuma y'imbaraga zose haba hari izindi mbaraga hari izindi mbaraga zitari imbaraga z'umuntu hari imbaraga z'Imana ishobora byose hari imbaraga z'Imana yaremye ijuru n'isi nyuma y'ibigukomereye hari ikindi gikomeye Meshach, Shadrach, na Abednego bisanze mu muriro nyuma y'imbaraga za Nebukadinezari ariko haza imbaraga z'Imana zizimya umuriro Daniel bisanze mu mwobo nyuma yo kwisanga nyuma y'imbaraga zamushize mu mwobo z'abanyepolitike bamugiriye inama maze haza kuboneka imbaraga z'Imana ifunga umunwa w'intare haleluya nyuma y'imbaraga za Yosefu baramugambaniye muka Potifa aragenda amushira mu nzimba ariko nyuma y'imbaraga z'akagambane hari imbaraga z'Imana haleluya ese mvugiki uyu munsi wa none ikintu kimwe nshobora kukubwira intwa inkoni Imana yakundaga guha abantu bayo bose ni witinya Mose nyuma y'imbaraga za Farawo Mose amaze guhungira ku musozi akagenda akaba mu buhungiro ahatagira ibyiringiro hari imbaraga z'Imana zitari z'umwana w'umuntu zamubwiye ngo ngera umanuke usubire mu musozi usubire mu murwa w'uhunze haleluya nyuma umugaragu w'Imana Yakobo nyuma yo guhunga Esawu akagenda akarindagira akaba kwa Labani akaba umuja bakamurindagiza nyuma yongeye guhura n'imbaraga z'Imana aho yararyamye ku gasozi kukageza yashobewe arasenga maze ijuru riramukingurukira rimaze kumukingukira ntago zamuhaye intwaro oya ntago zamuhibije yagumije kuba ari wa wundi ariko habonetse izindi mbaraga zituma asubira guhura n'uwo yahunze Esawu barongera barahura amaso imbona kubone yamwirukankanye n'inkota ariko ntacyo yamutwaye kuki kuko yaje yahuye n'imbaraga z'Imana ikintu kimwe ashobora kuvuga gusa yaba mukiranutsi muntu w'Imana yaba umwana w'Imana yaba umuntu ukorera Imana ibintu nyuma y'izi mbaraga muri kubona izi mbaraga abanyabwenge bose bashobewe izi mbaraga za korona imbaraga z'indwara zikamiye imbaraga z'abanyabwenge imbaraga izo mbaraga zose nyuma y'izo mbaraga hari izindi mbaraga zitabumbwe n'umwana w'umuntu Daniel aravuga ngo mwami ngo umaze kubona icyo gishushwa shanyo ngo uza kubona ikindi cyuma ngo uza kubona ibuye ngo ritabumbwe n'umwana w'umuntu ngo kandi iryo buye riraza riramanuka ngo ryikubita ku birenge bya cya gishushanyo ngo maze ifeza izahabu ifeza izahabu amabuye byose byose bihindukiki aloy bihinduka ivu ngo maze umuyaga uraza urabikubita ntibyaba bikigarutse biratumuka hari igihe ibintu bijya bitumuka iyo wiringiye iby'isi cyane igihe kiragera bigatumuka iyo wiringiye ubusore bwawe igihe kiragera maze sidika zikakunonosora za mbaraga zigatumuka iyo wiringiye ubwiza bwawe hari igihe kigera maze ibintu bikagera bigatumuka iyo wiringiye amafaranga aratumuka kuki kuko hari imbaraga zindi hari imbaraga z'Imana hari imbaraga z'Uhoraho hari imbaraga z'Uwiteka hari imbaraga z'Umucunguzi hari imbaraga z'Umuremyi hari imbaraga z'Umwami w'Abami hari imbaraga z'Umubumbyi w'isi n'ijuru izo nizo mbaraga umva ngo iryo buye rimaze kugwa rimaze kubimenagura maze hari imbaraga uyu munsi ndashaka kubwira ngo hari izindi mbaraga ziruta izindi mbaraga hari imbaraga z'Imana ziri hejuru y'imbaraga z'abana b'abantu hari imbaraga zasaze hari imbaraga zabagije zifata Daniyeli zimushyira mu mwobo ariko hari imbaraga zaje inyuma ya Daniyeli hari imbaraga zaje zifunga umunwa w'intare hari imbaraga zashize Meshach, Shadrach, na Abednego mu muriro ariko habone
haboneka izindi mbaraga ziboneka zibwira umuriro ngo nezu nubatwike. Hari imbaraga zirukanye bose zimuvana aho yarari mu giputsa, maze haboneka izindi mbaraga zimusubiza kwa Farao. Haleluya. Hari imbaraga zatumye ahunga, haboneka izindi mbaraga zituma ajya kubohoza bari imbohe. Ariko muravuga iki? Hari imbaraga, ndavuga ngo hari imbaraga, nyuma y'imbaraga hari izindi mbaraga. Uwiringira Imana nta wiringira Imana ukorwa n'isoni. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'igiti giteye ku mugezi mu gihe cy'amapfa. Haleluya. Mu gihe cy'amapfa ngo cyo kibaho, kuko kiba gifite aho kivoma. Hari imbaraga, hari imbaraga, hari imbaraga zatumye, hari imbaraga zatsikamye Dawudi, hari imbaraga zatumye Dawudi agenda n'Abayisiraeli bose, akagera ku rugamba agasanga Abayisiraeli bose bahunze, maze haboneka izindi mbaraga zihagarara mu Bayisiraeli. Hashatswe mu ngabo za Sauli, hashatswe imbaraga zahangana na Goliyati zirabura, ariko Imana yari ifite imbaraga kandi zitari iz'abantu ibihumbi, zitari iz'abantu babiri, zitari abantu, zitari iz'umuntu ufite intwaro, ahubwo umuntu ufite ibuye uzagahangana n'umusozi, uzagahangana n'uwo abandi bose bari guhunga. Hari imbaraga. Uyu munsi wa none ndashaka kukubwira ngo hari imbaraga. Niba wizeye izo mbaraga, hari imbaraga. Ni hari imbaraga. Ibi muri kubona ni imbaraga ziri gukorerwa somewhere. Ibi byorezo biri guhitana n'abantu ni imbaraga za Satani. Ibi bintu biri kuzana intambara hirya no hino ni imbaraga za Satani. Ariko ndashaka kubwira ngo hari izindi mbaraga z'uwaremye isi n'ijuru. Hari izindi mbaraga z'uwafunze Satani. Hari izindi mbaraga z'uwirukanye Satani kuzimu. Hari izindi mbaraga z'uwamwatse urufunguzo. Izo mbaraga zadukiza indwara. Izo mbaraga zirakomeye. Nyemerera uyu munsi wa none uzizere. Nyemerera uyu munsi wa none Yesu mu bugingo bwawe. Hari imbaraga, imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu. Hari imbaraga, imbaraga zigitangaza mu maraso ya Yesu. Mwami Yesu, wewe utarakira umwami Yesu nk'umwami w'umukizano, umukiza w'ubugingo bwawe, ukaba ukeneye imbaraga z'Imana. Uyu munsi wa none vuga ngo umwami Yesu, nguhaye ubugingo bwanjye, ndakwizeye, andika izina ryanjye mu gitabo cy'abahawe ubugingo buhoraho, vana izina ryanjye mu gitabo cy'abagombaga kurimbuka. Ni wawe ndakwizeye mwami. Hari imbaraga zikujyana mu ijuru. Mwami Yesu, sabiye buri mwe wese twabanye muri uyu mugoroba, umupapa, umumama, umusore n'inkumi, umwana n'umukecuru n'umusaza, buri mwe wese ukurikira, sabiye imbaraga zikiza indwara, gukiza iyi ndwara yatsikamiye uyu muntu. Imbaraga zikiza korona, imbaraga zikiza kanseri, imbaraga zikiza indwara yariyo yose, imbaraga zikiza indwara yariyo yose, imbaraga zihumura, imbaraga zitanga urubyaro, imbaraga zihagurutsa ibimuga, imbaraga za Yesu. Mwami Yesu, bagendere rubakize. Ni mu izina ry'Umwami Yesu vuga ngo Data, urakoze kukunyijije. Vuga ngo Mwami Yesu, urakoze kuko uyu munsi ugiriye neza. Ni mu izina rya Yesu sabye nizeye. Imana ibahe umugisha, ibagirire neza. Yari Reverend Pastor Omer mu materaniro y'uyu munsi. Ngaho mugendana amahoro y'Imana. Murakoze. Imana ibagirire neza. Haleluya.